Ishuri n'ukuri duhindure isi ntarirarenga pe. Ibyiza biri imbere. Sha uburyo nkunda ishuri, umanza nzabona uwa mbere mu gihugu. Ibyobo zemeye situnyuzamo, iyo urebye usanga biva mu myanzuro twahisemo. Njye nzi ko nawe wakwiyaturira umuvumo. Uburyo nangama ishuri, sha nakarivuyemo. Naho ubundi nuko pasiteri ajya ambwira ibanga ryo gutsinda. Uyu munsi ndabyiga pe, icyo nzi cyo ndabimaramo. Alo, ubu ngende rwose ndi ibinebere mu rugo, abana banjye bagiye kuva ku ishuri bari kuza. Uraje Jibu? Yego papa, ndaje, ibijamini turabishoje. Urabona se mwana, urabona uzabitsinda mwana wa? Papa nimba uwa mbere uzampa ikintu ntari nabona kuri isi. N'ibyo kintu kitaba ku isi nzagikura he? Papa ubwo uraze uzantembereza kuri Marisi, ahantu hatari hagera umwana n'umwe kuri iyi si. Kandi papa aho hantu tukijyayo ni 300,000 by'amanyamerika. Ayo mafaranga urumva nayabona? Cyese nitugurisha akarere dutuyemo. Papa ubwo nari tubyihorere. Sha papa ndaje nanjye, ariko ibizamini twakoze byoroshye nko kunywa amazi. Yego sino sha umaje kuba akagabo. Papa bya bindi ujya wumva ngo bita mate, fizike na shimi, wumva byizi kubi. None se ubu ibisubizo wasubije muri examen? Ibisubizo byose ndabyibuka, njyewe nsigaye nibuka kurusha n'abantu bakuru papa. None wabimbwira se? Ibisubizo byose mate, fizike, shimi, ibyo ngibyo mbizi ukuri, kuko ibanga ngenda rifite nabitsinze. Ibisubizo byose ni Yesu kuri papa, byazagaho hose nkasubiza Yesu. None cyangwa naraguturaze? Ni wowe ubizi papa. Nta wigeze ugira ubwenge nk'ubwawe wa gicucu mu muryango. Ubwo noneho papa mbarenzeho mwese mu muryango pe. Hasi ku manyuko.